Eka tubashire mwese mukomeje kwikena ibiganiro bya BTN TV ini anti coronavirus campaign. Yes, mbahaye ikaze cyane mwe mwese mukurikiye anti coronavirus campaign. Reka mbere yuko dutangira ibintu byose tubanze twiragize Imana kugira ngo iki cyorezo cyugarije isi muri rusange kibashe kuba cyakurwa. Yes, mwubahe Imana dusenge. Uiteka mana yacu twongeye kukwereka ubwoko bwawe data mwiza waraturinze kuva tuvuka kugeza tugeze izisaha izina ryawe nirihabwa icyubahiro data mwiza rero dore tukweretse byinshi wagiye dukorera ariko mana nyuma y'ibyo byose dore twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus data mwiza ibi wabikuraho mana nta wundi wagira icyakora utabanje gutegeka reka rero abaganga mwami ubakoreremo babashe kubona umuti ndetse n'urukingo iki cyorezo bashe gukurwaho mu izina rya Yesu. Bana natwe mu kiganiro byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yes, uyu munsi none dutangiriye mu mavuta. Ntabwo byoroshye dutangiye dusenga ni anti-coronavirus campaign, campaign yanyu yaje kugira ngo tubane namwe ku makuru. Dusangira amakuru amwe ajyanye n'icyorezo cya COVID-19 turabiza benshi mu muri mu rugo hari amakuru mu wenda mutamenye ko mutavuye mu rugo mugume mu rugo twebwe turi hano ku bwanyu amakuru tuzatuyaba. Yes, nkuko rero tubarebera amakuru agiye agezweho tunabibutsa ibyagiye biba cyangwa se mu gihugu cyacu ese bimeze bite ndakeka uyu munsi na kesi nshyashya ihari. Yes, tukiri mu Rwanda turacyafite imibare twa dufite ku munsi ejo ntabwo turabona kesi y'undi muntu waba yarwaye wakize cyangwa se uyahitanye turacyafite imibare ejo ubwo ministeri y'ubuzima yadutangaza ko Rwanda turaye nta muntu wundi ubasanga indwara ya COVID-19 bivuze ko umubare ukiri kuri 11 kuva mu gitondo twabihereyeho n'ubu ngubu nibyo tugifite hagize igihinduka mwabimenya mushobora kutabimenya biciye hano turi bishobora mushobora kumenya biciye ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba Twitter yaba Facebook ndetse na Instagram aho samakuru shobora kuyamenya hagize igihinduka ariko kugeza ubu ngubu amakuru hari naya ngaya nta wundi murwayi abarwayi dufite nabo kuva kugeza ku munsi wa tatu ubwo hiyongeragaho bakaba 11. Yego ubu noneho abarwayi baracyari 11 ahubwo mu Rwanda ikindi kintu gishya cyabaye hari ibintu byinshi byagiye bihinduka ubutegetsi bw'igihugu hari ibyo batangaje ko byahindutse ni ingamba twagiye tuba yuko buri rwego rugukora ibirureba mu rwego kugira ngo dukumire icyorezo. Ministeri ya Sport yakoze ibyayo ihagarika imikino. Minedic ikora ibyayo icyura abanyeshuri abashinzwe iby'ubucuruzi n'ibiki abashinzwe iby'indege bagenda bakora ibyabwo hanyuma na ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu nayo yakoze ibyayo mu rwego rwo gukomeza kurwanya no gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu imaze kubijyaho n'inama n'izinzego bireba iramenyesha abaturarwanda ibi bikurikira. Yes, mu bintu bigera kuri bitandatu batangaje ibintu birimo icyambere amasaha y'utubari. Amasaha y'utubari guhera uyu munsi utubari n'uguhera uyu munsi kwa gatanu. Yego. Utubari two mu mujyi wa Kigali n'indi mijyi yo mu turere tuzajya dufunga saa tatu z'ijoro. Imijyi abantu barizi hari umujyi wa Huye, hari umujyi wa Rubavu, hari umujyi gutyo iyo mijyi yose ni ugufunga kugeza ku isaha saa tatu. Naho utwo mu cyaro dufunge saa moya z'ijoro. Murabura abantu bari mu kabari mu cyaro muri kudukurikirana murabura iminota igera nko kuri 40. 44 ukaba musohotse mu kabari. Yes. Iyo ine niyo kwishyura. Sibyo gusa ikindi ni ibikorwa by'amasengesho aho bavuze ngo birabujijwe kwimurira ibi bikorwa ahatarabugenewe ahariho hose nko mu byumba by'amasengesho guteranira mu ngo cyangwa mu buvumo. Cyangwa mu buvumo hari ahantu byagiye biba abantu bagahitamo kwimurira ibyo bikorwa mu mago y'abantu ko wenda bazi uko ntabimenye ariko ibyo nabyo mumenye ko bitemewe mu gihe bizara mukamenyekane n'ibihano bishobora gufatwa. Turasaba abantu bose rero kongera imbaraga no mu kugira isuku cyane cyane ku mubiri harimo gukaraba intoki kenshi ibyo natwe tubigarukaho inshuro nyinshi hano mu ngo mu masoko muri za gare amaresitora n'utubari. Abantu bo mu tubari hari ibyo basabwe abo mu masoko hari ibyo basabwe abo motari hari ibyo basabwe muri gare abantu batwara abagenzi hari ibyo basabwe aha hantu hose hari ibyo musabwa ariko namwe mwagumye mu rugo hari ibyo musabwe
dusabwa ari byo nk'ibyo byo kugira isuku icyakane ni kintu icyakane noneho tuributsa abantu bose kwirinda kwegerana basiga intera hagati yabo ya metero imwe nibura cyane cyane nko mu masoko utubari n'ahandi hantu hahurira abantu benshi no kwirinda gusangira ibinyobwa ibyo ari byo byose bakoresheje igikoresho kimwe duheruka kubereka uburyo mu Butaliyani n'ahandi cyangwa mu Bushinwa uburyo bajya guhaha uburyo bagenda basigamo izo metero mu rwego kugira gute rwo kwirinda ibyo byose rero natwe turabisabwa nako kandi inzego zibanze zisabwa gukomeza kwigisha abaturage no kubakangurira guhindura imyitwarire itadufasha kwirinda icyo cyorezo hari abaturage bafite imyitwarire itagira ikintu ifasha mu kwirinda icyorezo barasabwa rero kubihindura ariko bifatanyijwe mu n'inzego zibanze ni nako inzego zibanze kufatanya inzego z'umutekano bakomeza gukurikirana niba ibi bintu koko birimo birubahirizwa yes bagomba gukurikirana kurikirana inzego zibanze nizo ziri in charge kugira ngo bakurikirane koko nimba aya mabwiriza ari gushyirwa mu bikorwa ya ngibyo rero ayo mabwiriza n'ubundi ku munsi rero tuzongera tuyagarukeho tuzadora tuyagenda tuyaganiraho ibi byose n'ahandi nta handi ushobora kuba wabisanga ni kuri BTN TV cyane cyane muri campaign yacu anti corona virus aho tubagereraho mutagera cyangwa se aho tubamenyera amakuru mbere yuko namwe muyamenya reka dukomeze no ku mugabane wa Afrika turebe iki cyorezo covid ku mugabane wacu Afrika bimeze bite kugeza ubu muri Afrika dufite abantu 700 bagera kuri 100 niba bitiyongere muri aka kanya turi hano asanga byiyongere 769 nizo case dufite ikaba imaze kugera mu bihugu 37 mu bihugu 54 bya Afrika yego mu bihugu itarageramo murabizi ko harimo Burundi harimo na Uganda harimo na za Madagascar biragiramo ariko haraho yagiye hanyuma ibi ngibi rero umve izi case ni 739 impamvu u Rwanda turi gukora ibintu nk'ibi ngibi ministeri zose zahagurutse impamvu BTN TV yahagurutse kugira ngo ishyire ino campaign mu cyumweru gishize twa dufite case 147 zonyine mu cyumweru gishize ubu ngubu dufite case 739 murumva uburyo byazamutse niyo mpamvu buri muntu uru rugamba twababwiye ni urwa twese mwese mwambare turwana urugamba hamwe igihugu kiza ku mwanya wa mbere ni Misiri yego bafite case nyinshi Misiri iza ku mwanya wa mbere kuko ifite case zigera kuri ni 210 nizo case ifite South Africa igakurikira na case 150 mu Algeria ifite case 142 gusa Algeria iza ku mwanya wa mbere maze guhitana na benshi barindwi iyo na Misiri abantu benshi bamaze kugwamo bashobora kuba barahaguye atari abanyafrika ariko baguye muri icyo gihugu nk'uko mu Rwanda ufite case 11 ariko zose nagariza abanyarwanda ntabwo zose ari z'abanyarwanda harimo n'abanyamahanga Maroc amaze kugwa abantu 2 nako kandi muri Algeria aba 32 ndetse no mu Misiri bamaze gukira mu gihe muri Senegal 2 nabo bakize ibyo nibyo twababwira ngira ngo Jeff yadusimbukanye yatujyanye muri California yego muri California bita Governor Gavinson yahisemo gufunga nta muntu usohoka muri California. Yes, muri California ni muri US bamaze gutangaza ko abaturage batuye muri California bagera kuri 40 million bagomba kuguma mu rugo mu gihe miliyoni 40 zose mu kwirinda iki cyorezo cya corona virus. Usohoka muri California miliyoni 40 zose. Bivuze yuko babije nyuma yuko abantu 19 bamaze guhitanwa n'ino ndwara muri California ndetse kandi abantu bagera mu 1000 kabara ibasanzemo yego murumva rero ko niyo mpamvu tugomba kwirinda ibishoboka byose ingamba ziri gufatwa buri munsi niyo mpamvu mbwira abanyarwanda cyane cyane ngo nyabuneka mukomeze mwubahirize amabwiriza hari kugira ngo twirinde iki cyorezo yes iminota 10 murabizi bibarika niyo mpamvu tugeka turebe ku isi bimeze bite kese abantu maze kwandura ino ndwara ku isi muri rusange bameze gute tugaruka inyuma Jeff adufashe tugaruka inyuma turebe ku isi kese zose abantu maze kwandura ino ndwara bihagaze gute ku isi abantu 158,417 bamaze kwandura yes kare hari imibare twatangaje ubu ngubu hariyo dutangaje urumva ko harimo difference nini harimo difference harimo imibare kuva ubwo twaherukaga hano masaha saa 6 muri lunch time abantu muri hagati ngo handuyemo 9,339 9,739 Jeff adufashe atwerekana ku mibare uko imeze hanyuma amaze guhitanwa n'iki cyorezo bagera ku 10,541 uyu munsi nibwo abantu 10 babashije kugerwaho mu masaha 6 z'ijoro none barenze barenze nubango hagati ya za saha twarimo abantu 153
icyorezo cyamaze kubahitana kuva cyagiye ku masaha y'isaba lunch time turi hano kugeza isaha harimo abantu 133 cyamaze guhitana. Wowe uko ubibona, urabona uyu munsi abantu bagera ku 111 badashobora kugera uyu munsi byazamuye n'igihugu cya Espagne ndetse na Iran ni nibo bantu bari yongereye kwa mu masaha 8 muri Espagne bamaze kugera mu bantu 190 na muri Espagne bamaze kwitabira yamaze guhitana iki cyorezo gusa abantu 190 1922 nabo bamaze gukira ino ndwara ibyo rero ibyo twavuga hanyuma hari ibihuha abantu bafite Fabiola ara makuru atariyo abantu bakomeje gukwirakwiza ngo abanyafrika ngibiki rero tugiye kubabwira bimwe mu bihuha birimo biravugwa nyamara tugomba gufata ni ibintu bigera mu 9 icyambere twagiye abantu b'imyaka yose bashobora kwandura coronavirus yes benshi bagiye bahwihwisa ngo abantu bakuze nibo bagomba ngo n'abantu ngo meza myaka 60 kandi muri 22 irabafata mu Rwanda twese tubona 22 32 twabonye 28 twagiye tubona abana ifata abantu bose irabafata gusa abantu bakuze abasanga mu bibazo by'ubuzima nka asima diabete umutima na n'izindi ndwara ni bamwe mu bazahazwa n'ino ndwara cyane ariko abantu bose muri rusange irabafata yes ikindi kandi ubukonje cyangwa se icyo ni cyakabiri uruko ubukonje ndetse n'urubura nago bishobora kuba byakuraho kwandura icyo rezo cya coronavirus ngifata ahantu hashyushye ngo cyahakonje abantu bavuga ati ejundi nabonaga abantu bari kunyagirwa ubwo bari kunyagirwa ngo ntago ishobora kuba yabafata muri gare ejundi mvurirwa ayo makuru yarahari ibyo biwe abantu bavuga ati ubwo nanyagiwe ntabwo yamfata ubwo abona abantu baregeranye ko batubwo turi kunyagirwa n'ishobora kudufata ariko ibyo ni ibinyoma icya gatatu ishobora gukwirakwira ahantu hashyushye cyangwa sahakonje yego nkuko twari tumaze kubivuga urabyo iri muri Afrika iri hehe iri mu Rwanda iri Australia iri ahantu hose haba hakonje haba hashyuha mwumve ko iki cyorezo kiri ahantu hose ucyakane ubu ntabwo wanduza coronavirus akose hari abantu bavuga yuko umuntu uyanduza umubundiye ukagenda ukarya undi muntu yirwaye buriya ntabwo Ariko urandiye urajundiye hano uragira gutyo gutyo ntabwo ushaka kurwara ntabwo ubu wanduza coronavirus icya gatanu nta kigaragaza ko imbwa ipusi cyangwa izindi nyamaswa zibana n'abantu bishobora kwanduza coronavirus so far ubumenyi byose byakozwe ibyo ngibyo nta kibazo kuri coronavirus okay ikindi kandi twabonye ko kwiyuhagira amazi ashyushye ntabwo birinda icyorezo cya coronavirus wapi umuvati ngiye mukamfate mfate nk'ibase nuzemo amazi ashyushye ngemo ndaba nirinze ntacyo cyangwa se ukaba amaze kurwara amaze guhura kugira contact n'umuntu wirwaye ko baterekana uga amazi ashyushye buri amazi arabasha kuyica icyo ngicyo ntago ari ikintu gishobora kuba cyakuraho nka bimwe abantu ugiye gukora ngo ari kunywa icyayi gishyushye ngo bigisharira ibiki n'ibiki ibyo byose oya kunywa icyayi gishyushye bizakuraho yuko utari bugira imbeho bizakuraho uzumva nyine umeze neza ariko kizagushira mu mubiri ariko ntabwo kivura coronavirus mu gihe amaze kuyandura nako kandi ibyuma byo mutsi ntoki ntago byica coronavirus urayibona kumwe hamwe dukarabira mu manu usanga hariho ntuza murashaka kutashyiraho ibiganza ikumutsa ibiganza aho rero ntago icyo ngicyo gishobora kuba cyakuraho mu gihe utakarabye neza mu gihe wakoze kuri ibyo byuma byose uti ntabwirinzi ntabwo kuba wumukije ibiganza byawe bizatuma nuhita wikoraho stiri wari ufite uzayandura termometre ishobora gupima umuriro ufite ariko ntigupima niba ufite coronavirus yego nibyo cyane umuntu ashobora kuba ari mu rugo akavuga ati sasa rero kuba mfite termometre ngiye kwipima ndebe ko mfite coronavirus cyangwa nzapima abana banjye ndebe niba banduye cyangwa umugabo azajya aza mbanze mupime mbone kumuhobera cyangwa mbone kumusuhuza oya termometre ipima umuriro ufite iki ushobora gusanga hari abantu bafite imyumvire ivuga ati umuntu winjira mu rugo mbanza nka mupima nkabona kumusuhuza ufite termometre yanjye hano ndayifite umuriro uzamuka mbona ni kangahe mushwishwe ubukana icyo ni igihe iyo ngireba umuriro ufite ariko ntabwo ishobora kugira kugeza ubu ngubu nta rukingo biramoneka yes kugeza ubu nta muti nta rukingo bihari bya coronavirus ahubwo hapimwa cyangwa se uravurwa bisanzwe ugakira ariko kugeza ubu ngubu ntabwo twavuga ngo nk'ubu ngubu ntarayirwara ngo uhisuma iki uhisuma urukingo rwayo ngo ntago uzayirwara sinzayirwara ikindi kuba turi kubona hari n'abavurwa bikarangira bahitanye aravurwa bagakira uziko ibi byose biracyari
mu bugenzozi. Yes, ibyo rero nibyo byari byerekeye iki cyorezo cya coronavirus niyo makuru mashya twari dufite. Reka tubibutse gukaraba intoki, kudahoberana, kudasuhuzanya. Isuhuzanya mvura namwe mwikora ku munwa igihe kinini ukarabe cyane igihe gishoboka. Ibyo bintu byo kwikoraho birashoboka ariko nyabuna niba ugiye kugira gute bandagenda ukarabe. Nabonye zimwe mu nama ngo zo gutuma umuntu atikoraho cyane cyane uri mu kazi wicaye amaboko yamanuru yashyire nko ku matako bizakurinda kuguma wikoraho cyane wikora mu maso hehe. Ya ibyo nibyo rero byari byerekeye amakuru mashya cyangwa se twari dufite ya coronavirus. Reka tubashimire mwe mwese mwabanye natwe muri anti coronavirus campaign. Tubibutse ko ari akagaruka no muri weekend tuzabagezaho amakuru yerekeye iki cyorezo kwa batatu no ku cyumweru ushaka kugumya gukurikirana ibiganiro byacu kuva aho twatangiriye. Ushaka kujya kuri YouTube channel ya BTN TV uragenda ubisangayo kuva kuri episode ya mbere kugeza kuri uyu munsi mukanya n'ikingi kiraba kiriho. Ushaka kubikurikirana, ushaka kujya kuri Twitter BTN TV Rwanda cyangwa se kuri Facebook BTN TV Rwanda ugakurikirana amakuru agiye atandukanye. Ukomeze munogerwe n'ibiganiro bya BTN TV. Yari Fabiola ndetse na Karere.